Njye ni umuntu babibone. We, ngiye kugukubita. Shani, Shani, mwaretse bino bintu mwana. Umva se Mama Bella. Se waretse kumfata. Mama Bella, ngwino nkubwire. Mama Bella, Mama Waretse. Mugore we, reka Wandetse nkubwire. ubundi umumbaza icyo umumbaza. Inde se? Byamumbabara. Naravunitse mwana, ndagukubita ndasubira kwa muganga. Se nta bantu bari hafi ngo bana bari. Mama Bella, ngwino nkubwire wa kigoryiwe. Se bose kumba nari bamwe. Akundi ambareke mwicane se nakuri. Mbwira. Nicyo nshaka. Cyane cyane wavuye hejuru y'umu Yaretse amahane. Nese we wayaretse mwese ko muri bamwe. Mvuga vuga ngo umwana wanjye yarapfuye. Mumbabare. Cyane. Mama Bella, mbabarira. Gute se uri kuvugiriza induru? Ya baba we. Nkubwire nyine. Jana aranje. Oroha nyine Shani, wagiye ukava hano. Mumbabarire. Mumveho. Nyine aguteje urubwa gute? Ayirirwa nsebya ngo umwana wanjye yarapfuye. Mbabarira. Kandi umwana wanjye atarapfuye. Wese yapfuye ubwo Nyine akareka uretse kunsebereza umwana. Uretse gato mwana. Ubwo wamuhaye. Umva twese tuvuka ikibungo. Shani, wavuye hano ukagenda. Mwese muvuka ikibungo. Uburozi burarutanwa. Na mama. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingwana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye. Mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Musozi kandi nkwifurize ibihe byiza wowe wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV, nawe utarayikora ndizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5. Manzi y'Imana, Manzi ya mwiza, Manzi Sadonda. Mu by'ukuri ndabashimira cyane kuba mudahwema kunkurikira. Ntabwo ari ukunkurikirana, ni ukunkurikira. Hakurikiranwa umunyabyaha, sibyo ra? Ndabashimira cyane rero kuba mudahwema kunkurikira, ibiganiro ngenda mbagezaho murabikunda kandi murabinyereka. Bari bwota amasimbi, aho ni hehe? Ni muri Amerika, Australia, Canada, Bujumbura, Burundi, Uganda, Kampala, Kigali, hano Kongo. Abo ndabakunda birenze ibikenewe. Muri abantu beza cyane kandi muri ab'agaciro. Imana ikomeze ibahereze umugisha kandi ikomeze ihaze kwifuza kwanyu. Mu minsi yashize rero naganiriye n'umukobwa ngo witwa Mama Bella, hanyuma akaba ari mukeba w'uyu muvandimwe turi kumwe wa Shania. Shania muramuzi rero ku bitendo byinshi n'ibitangaza yagiye abereka we na Martin. Ibitendo n'ibitangaza. Erega burya ngiye mvugisha ukuri kandi mvuga ibintu ngenda mbona. N'ibitendo, ibitangaza, ibyiza byinshi, ibibi byinshi mwagiye mugaragaza, byose bagiye babikurikira kandi hari ibyabanogeye n'ibitarabanogeye, byose barabibonye. Hanyuma rero icyatumye nkutumira ngo tuganire, ubushize naganiriye na mukeba wawe, ariko mu magambo twaganiriye amwe n'amwe harimo amagambo makeya yankoze ku mutima, ariyo yibanzeho cyane yo kugusaba imbabazi. Ndizera ko icyo kiganiro hari wigeze kukibonaho. Agusaba imbabazi yavuga ati rero nubwo biriya bintu byabaye, naragusagariye, nakubwiye amagambo mabi, byagenze gutya, ariko nasanze bidakwiye, ahubwo dukwiye gutuza twese tukicara, ugize icyo abona wenda gahunda twaba inshuti tukaganira bikagenda neza. Hanyuma rero ku byo wumvishe cyangwa se ku byo wowe wiboneye n'amaso yawe ndetse n'ibyo wumvishe kano kanya, urabivuga iki? Imbabazi z'ubwo. Ikaze na karibu kubwira abantu, kubaganiriza no gusubiza ibyo nkubajije, byose biremewe. Ariko uri mwiza pe, aha ngaha urakeye umeze neza. Mbanze mbivuge hano urakeye rwose. Marite unyihanganire kuba mvuze ko madamu wawe akeye ameze neza, gusa arakeye ngenda bivuze urakeye mbere y'ibindi byose. Kindi muri comment namwe mubitubwire urakeye. Nakoze. Aje uri meze neza. School fees z'abana zabonetse. Buriya umubyeyi iyo school fees z'abana zabonetse n'igiporezo kikaba cyabonetse n'inzira akaba yishyuwe. Kubera Imana byagenze neza pe. Ndashima Imana ko umwana wanjye yagiye ku ishuri. Ndashima Imana ko yicaye ku ntebe y'ishuri ari kwiga. Nayo nzi ko nyine ntaho bizaca. Natekerezaga inzira noneho habura iminsi 3. Nibwo naryamye binanagusinzira neza. Yego. Mubita umuntu message babarira unyereze veni bikanga. Ndabigenza. Mwanya kubita undi wamaye 10 bikanga. Ndakora iki hagati? Ako nshima Imana ko umwana wanjye yabonye ibikoresho. Yego. Minerivare yo urabizi ntibishyuza mbere. Keretse yari umwana ukijya gutangira ako kanya. Yego. Nishyuza mbere keretse yari ideni wari ufite. Ariko buriya kwishyura mbere nibyo byiza, umva uruhutse ukaryama ugasinzira. Ariko nyine amezi 3 si bazashira ntarishyura ra. Imana izabimfashemo. Izagufashe pe. Ase uracyabafite mwana? Uracyabafite. Inshuti. Ndabyivugire muri comment. Nazo pe. Nazo. Tujye tuvugisha ukuri. Reka tujye tuvugisha ukuri. Hari umuvandimwe nigeze ndi pare we hari yitwa Souvenir ahari. Kandi Souvenir ngira ngo uramuzi mwagacishijeho shaniya. Ase ko mutabanye wari wagize ndende babyita kugira ndende. Ntabwo wamushobora? Ntako yabonye iyo bashobokanye buriya bizakunda. Twabona nabo birirwa barwana ngo umwe yafashe undi ngo byagenze bite. Kandi urebe ikibazo bari gutegura ubukwe ninjye pare. None batangiye gushwana. None bari gushwana bya hato na hato. Ariko nyuma ikintu mbakundira, ikintu njye mbakundira. Hari igihe uno munsi mbona ikiganiro basohoye bashwanye ngo byari prank. Nyuma bakongera bagahura bari gusangira ngo prank. Hanyuma ngo bari prank zanya zose cyaba badufasha. Ntabwo mbizi. Njye ntabwo reka burya kubera ko ntakora prank ntazi byari byo. Sindasobanukirwa prank n'ibintu bya nyabyo ni ibiki. Abantu njye nemera bakora prank ni bamwe. Ba Miki. Miki na aga promoter. Buriya nabo nibyo bari kujyamo wenda. Bakora prank pe bakanavuga ati ngiye gukora prank. None se uranyemerera umushiha uwureke nge mbamamarize niba nta shyari ufite. Nta shyari mfite. Bajye kuri niba arya bahita gute? Fanny na Souvenir, Souvenir na Fanny. Bandike ibyo bashaka TV show. Souvenir, Fanny na Souvenir. Souvenir na Fanny. Cameraman ntabyo uzi cano ya wa munyamakuru ukora kuri Noah 250. Na Souvenir na Fanny TV show. Bajyaho rero bayisacinge bakore subscribe ubundi babafashe baba yambi. Sinakiri ishyari umuntu. Urumva niyo twarashwanye gute ntago nyamugirira ishyari pe. Nanumira no mubwa nzabutaha. Shani dore mwari namwiye kazanumira. Mwari mugiye kwihuriza ubundi buriya Fanny ni inshuti yanjye cyane. Nese buriya koko mwari mwasubiranye buriya mwari kubana cyangwa narabirebye mbona ntibyavamo. Akibazo kujya kureresha umusore abana babiri batarabe umusore w'umusongarere wikundira ibintu byahahiye ntago cyari kuvamo akantu duhishe twivugira ibyacu yego twigarukire twivugira ibyacu nuko hanyuma rero uti umukeba wawe induru nyinshi amahane amakimbirane adashira ari kugusaba imbabazi. Kwicyo kintu arakivugaho iki rero? Agaho byakunda pe. Kuko ibintu yagiye ankorera mu iyi minsi si ibintu byo kuba nahubuka ngo muhe imbabazi. Ariko ngo mwarwaniye amafaranga ariko yasanze atariyo. Murwanira n'ibiki asanga sibyo ibyo byose rero. Asohotse ibintu byinshi umugabo we kunkubita nimba ari umugabo nimba ari sheri ntumbaze. Abantu baramubwiye muri message muri comment. Barantangire barankubita. Reka umugabo abagabo yaguteje se? Ngo ni umuhungu bakundana nimba bakundana nimba babana nibyo ntazi. Reka da yarantangire mu nzira arankubita ariko. Reka none si yo nkuru katayimpaye. Yarankubita. Uzi ko ntakireba hirya no hino. Umuhanda barahurura ambwira uwo mukobwa abandi wamuretse. Umubaza iki? Umubaza iki? Ngo aransenyera, se gusenyera ati. Cyambere mama Bella mperukana nawe abiwanjye. Twaratandukanye aragenda. Yego. Ibyo kujya kumusenyera ntamusenyera ngo uriya musore w'umwana w'imyaka ingahe ngo mbane nawe. Imyaka itagera muri 20 ingahe mbane nawe. Ese mwana buriya ngewe hari ibintu mba numva nkayoberwa n'uburyo nabivugamo. Ubundi wowe na mukeba wawe mubanye muti? Story yanyu ni iyihe? Muri gukina ibiki bimeze bite? Tubakina ibiki by'ikizi? Ngiye nkamubonye aza ntera umwana. Araza aramuta bwa mbere. Bwa kabiri arongera agaruka ngo nimucumbikire n'umwana. Arananira bibi bibazo akajya yinjiza sinzi umutipe ajyaga aza kumureba mu rugo. Buri munsi natanga asanga umutipe arahavuye cyangwa arahari. Mbona ntabwo nazabyihangana mu bana banjye. Ndamwiruka. None se bakoraga ivi na ivi mu rugo rwawe? Ndabizi se ngiye ko burya namuhasangaga mu rugo. Abana bamenyere ko nta mugabo uba mu urwo rugo, ise yagiye mu kazi. Ko sinya mbabwiza ukuri ngo mbabwire. Mubabwire ngo bimeze bite? Bazi ko ise ajya mu kazi. No buri munsi babona umuntu w'igitsina gabo mu rugo. Buri munsi. Gusa abo bana bazabifata. Bazavuga se ni daddy ni papa ni kamaki. Bazavuga ibyari. Nabo nyine babitekerezaho kangahe. Ubwo rero mwirukanye nabwo arongera ansigira umwana. Arancega ngajya mu kazi ko mu rugo. Nareka kirimo Imana izamufashe basi bimuhire. No ubw'amahirwe nza kuba naho yakoraga umwana ndamumushyira. Ubu narangizanyije nawe. Ikindi nyiruka rero kunsaba imbabazi. Simwishyurira inzu byibura ngo nanze kuyishyura ngaje kumbwira ngo mwishyurire. Si nta mata namuguriraga wenda ngo bavuge ngo aransaba imbabazi ayo mata yabone. Imbabazi ansaba ni iziki? Anese ariko nawe yaragiye yamvire mu buzima n'umwana we yaramujyanye nambabara komeza iyo iby'imbabazi n'ubundi buriya bizabyara ibindi nambabarira. Nawe buriya hari ikintu ushobora kureba ukavuga uti ariko nubwo bimeze gutya reka mureka zagenda agwa ahandi ukamwihorera nukomeze ugire ikigunga ku mutima. Nzamubabara ku mutima wanjye ariko ntabimwerure ngo mumwereke. Nge nzahana n'Imana gahunda yo kumubabarira. Ariko kuvuga ngo oya ntabwo birimo rwose. None se ariko rero hari ibintu ntajya numva. Buriya hari igihe none ndakwica. Reka nkubwire ngera ukazajya wirirwa umenyera. Aho ngaho ukazajya wirirwa. Se Sadoni wamamagariye maho. Wa mugore we. Madame urabizi ko mutanyica mwana ndarwaye. Si wa mugore ubundi ubundi bite byaye. Mwana ubundi bimeze. Si ubundi mumeze muti ubundi mwebwe. Yewe. Ndakura. Wanzanyemo koko. Wenda gukubita. We mwana abaye abantu. Kamerama. Ndakura. Iki kigore nk'ubu umuntu agikorera iki? Ndabareka. Bakubwira njye mubabarire. Uyarekure ariko wowe. Nshaka hiki. Je wampereye ubundi biteye. Umugore urabona shani wakwirutse mwana. Kuri kwambara ubusa undi mwana. Ndaca igiti genda bihonda. Wandetse ubundi ubumbazi icyo ubumbazi. Naravunitse mwana. Ndasubira kwa muganga. Arabyishe none arabimenagura bimasha. Cameraman, ibyuma byanjye barabimereza. Mereza. Mani ibyuma byanjye barabimennye babijye. Ngiye kubareka mu rwane wenda mwicara. Kuko ntabwo ndi buhombe byinshi. Ngiye gufata intuza mbahundagure akamba mu. Gore. Shani, shani. Ye ni gumuntu babibone. We ngiye kugukubita. Shani. Shani mwaretse bino bintu mwana. Umva se Mama Bella. Se waretse kumfata. Mama Bella ngwino nkubwire. Mama Bella. Mama Bella kandi ndagukubita. Amaye nka data. Si bibigore. Ibigore ubu ngubu ndabikizane. Kamerama waje ukamfasha mwana. Izuba urabura kumfasha ugakuraho ibicupa. Baricanye none ndapfuye. Uziko shani burya ari mubi. Nshaka iki? Ndabakiza. We kumanyo. Mama Bella uga. Ngwino ngubwire Mama Bella. Se nta bantu bari hafi ngo bana bari. Mama Bella ngwino nkubwire wa kigoryiwe. Se bose kumba nari bamwe. Akundi. Ambareke mwica nose nakora Mbwira. Nicyo nshaka. Cyane wavuye hejuru y'umu samananda. Yaretse amahane. Nese we wayaretse mwese ko muri ba. Byose wabyica. Kiri kurerembura. Mama Bella ngwino nkubwire mwana. Ngwino mbabarira nkubwire. Mbabarira nuko ndakwinginze. Ndakwinginze. Nyirera mbwira. Nuko ndakwinginze mwana. Buretse reka imirwano. Kubera icyo uje kurwana mwana. Ngera nkubwire. Cyane ngiye aratinda nsebya amvuga ngo umwana wanjye yarapfuye. Mumbare. Cyane. Mama Bella mbabarira. Gute suri kuvuzikiriza ndurundi. Ya baba we. Nkubwire nyine. Cyane aranje nyine. Oroha nyine cyane wagiye ukava hano. Mumbabarire. Mumveho. Nyina guteje urubwa gute? Ayirirwa nsebya ngo umwana wanjye yarapfuye. Kandi umwana wanjye atarapfuye. Wese yapfuye ubwo akareka kunsebereza umwana. Buretse gato mwana. Ubwo wamuhaye. Umva twese tuvuka ikibungo. Cyane wavuye hano ukagenda. Mwese muvuka ikibungo. Uburozi burarutanwa. Na Shani yavuka ikibungo. Mvaho. Ese ko mbabarira ndakuye amagambo ko wirirwa ujyana isebya uvuga ubugambagamba mwana gutwara umugabo mwanagizane kuki udahagarara. Nese ndakubwiye ko ariko bimeze. Ndakubwiye ko ariko nguko bimeze mwana. Ndakubwiye ko ariko hagarara. Nyine Shani mbabarira gato. Nukuri mbabarira ndakwinginze. Yarago ngo ndi umugore ugenda uri kurwana utari gusobanura ni ibiki? Sobanurira nyine. Umva. Shani numva inyuma. Sobanura nuko mbabarira nsobanura ibyari ibyo. Wavuze ikibazo kibiri. Ukagabanya amahane n'ubusutwe ufite mu kanwa. Pfuye noneho. Man. Nta mbaraga nifitiye murabizi mwabantu mwe. Ya cameraman. Cameraman uri gukamera ibiki? Urandeka n'undeka. Uratuza tuganire cyane. Ubwo uratuza wakubirira uzajya wirirwa umvuga avuga. Hagarara hamwe cyangwa nkunobe. Namutse naje narakaye. Umva. Nge mutuze mbabaga. Nge mutuze tuvugane. Mbabarira. Cyane ntubaretse kumwegera mwana. Siko namakuru ufite. Kwirirwa unsabya ngo umwana wanjye yarapfuye. Ubwo wamuhaye byagenze bite? Nyine we byagenze bite ku buryo uvuga gutyo? Urazi. Byagenze bite? Mbabarira umbwire. Ahantu hose mba umwana yarapfuye kandi umwana amuhetse ku mugongo. Yapfuye ate nyine abivuga ate yabibwiye nde ninde abikubwiye ayo matiku ninde yakubwiye? Aho nambutse hose umuntu arambwa ngo se ngo wapfushije umwana ni wawe. Barakuroze uri ikigoryi uri ikimana nta bwenge ugira. Ubundi uri ikimana. Ese ko jo bundi wowe waje kuvuga ngo urasaba imbabazi nyuma y'imbabazi nibingibi bibaye. Wazajya ibyihorera uzi umuntu ushaka gusaba umuntu imbabazi ariko nyuma yaho wakumva amagambo avuga. None se yavuze ayahe? Yavuze ayahe mwana? Yayabwiye nde nyine ndakubwiye ibyo bintu. Vuga umuntu wakubwiye ibyo bintu. Kuvuga tubana nkuvuze ugiye. Wowe ndakuvuga iki? None se ubundi reka nkubaze. Ugenda umvuga tunda uranunze. Uzahomba. Uziki. Nese kuvuza ibiki kutari gusobanura ibyo ari. None se reka nkubaze Sadu. Kumva. Niyo umuntu yifashe ubwe akabanga umwana wa runaka yarapfuye. Umwana wanjye atarapfuye. Gute yirirwa nsebya? Ibyo bintu yabibwiye nde nyine? Yabibwiye nde? Abaturanyi inshuti abantu nk'abo. Nese abaturanyi nibo babivuze koko? Abaturanyi nibo babivuze. Shani ibi bintu ni ibiki? Ibi bintu bivahe uretse kwiyenza kamaze igihe anyiyenzaho uyu mugore ntazi ikintu anshakaho. Uwo mwana nagiye kumuvugira he? Nirirwa mu kazi kanjye nihigira ibirayi by'abana. Uwo mwanya w'amagambo ngenda ufite. Ntabwo uri gushaka impamvu zitabaho. Umfashe ukira hasi. Ntabwo ushaka impamvu zitabaho. Bitabaye ibyo nzakwikora nkujugunya muri Nyabarongo wanjye kukwireka. Mama Bella mbabarira ugende. Ngirane. None se ubundi ugeze hano ninde waguhamagara? Madareka ibyo bintu. Mani kamera waje ukanabara ibi bintu ukabyihorera ko. Rero ibi bintu ndabona ntazi aho ibintu biza kurangirira. Wambabariye. Yewe reka ntabaze kamera. Mvuga cyangwa ntabwo uzongera. Nkuvuga se nkurya hiki. Mbabarira. Ese mwana waritse. We. Bera ndemera ndwane ndagase. Reka. Bivamo. Urashaka gukora iki? Ushaka guteza intambara uyu mugorera? Ese wasaze wowe? Nyine wasaze ubundi bite byawe wasaze. Sani wagiye ukava. Genda uve. Irukanka shani ya irukanka uve ngaha. Ndabona azanye ibivida n'ibiki byose. Irukanka ugende. Uramukura. Yewe reka nkubwire. Umva nyine nkubwire. Mama Bella ngwino nkubwire. Waretse ayo mabuye mwana. Kamera, makuru kamera, kuri kamera. Ndagaswe ndebera.